Ebyiza kuri mwese mwese mu kuri cya BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya tubageza amakuru akabara amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Abaturage batuye mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishwe n'umutekano muke baterwa n'abuzukuru ba shitani ngo nabafashwe bahita barekurwa Naho mu karere ka Gatsibo umugabo ari mu kigero cy'imyaka 63 yasanzwe yapfuye iruhande rwe hari ibinini by'imbeba Yiyahuye nta muntu wanamwishe ariko yiyahuye ku giti cye nuko biyahura bakanapfa aze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola abandi kumwe na Yves ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze dutangira namakuru twabateguriye nyuma y'umwaka umwe umukuru w'igihugu asabye inzego bireba gukemura ikibazo cy'ibura ry'impu kuri ubu ministeri y'ubucuruzi ndetse n'inganda yatangaje ko guhera umwaka utaha 2024 mu Bugesera hari gutunganywa azatangira gutunganyirizwa impu mu ruganda byinshi kuri iyi nkuru nayo barushimiye bihoye iki Kevin Christian Bamwe mu bakora ibikoresho bikomoka ku mpu birimo inkweto ibikapu imikandara n'ibindi bavuga ko ikibazo cyo kubura impu nziza zavamo bikorewe mu Rwanda byiza kandi byuje ubuziranenge ari ikibazo kuri uru rwego ndetse bikanaba imbogamizi abagikora ibikorerwa mu Rwanda bikomoka ku mpu bagihura nazo ari naho bahera basaba leta ko yagira ikikora kuri iki kibazo bakaba bakoroherwa kuko usanga benshi bazikura hanze impu zihari ntabwo zihagije mu byukuri kuko hari ubwoko dukenera bitewe na karite dushaka gukora za muntu tuzibone ku isoko bikatugora wajya no kuzituma hanze ugasanga baragusaba kuzana kantite nini kandi utayifitiye ubushobozi urumva nabyo bibi imbogamizi kuba tudafite ubushobozi bwo kuba twazana iyo kantite nini ngo tuzane ubwoko abakiriya bashaka rimwe na rimwe hari abo dutakaza kubera yuko ibyo badusabye tutabashije kubyubahiriza kandi mu byukuri atari uko tutabishoboye ahubwo ari uko hari ibikoresho runaka twabuze ku isoko tugize nk'amahirwe tukabona abashoramari batuzanira inganda hafi cyangwa se twongererwa ubushobozi bwo kuba twabikora natwe twabikora ariko abakiriya bacu bakishima urabona duhanganye n'abashinwa duhanganye n'abatariyane uzajya downtown usange isoko rinini rifutwe n'abashinwa kandi mu byukuri twakagombye natwe byibuza no gufata kimwe cya kabiri kandi dufite isoko rinini mu Rwanda no ku isi hose natwe tukabyemba tukabijyana no hanze nabo hanze bakaturangurira ariko nyine ni urugendo ni gake gake haba hari n'ibikoresho bikibura ibiciro birangora urabona ko biva nka Nairobi cyangwa bikava Dubai ariko biramutse bikorerwa hano mu Rwanda byagura make ikongera amahugurwa ikongera ababikora tukabona n'imashini bikihuta n'urwo rugero rwonyine yatanze rw'inkweto ikibazo cyo kuburi munyamara urwanda rworuye ndetse binagaragara ko na nkeya zibonetse usanga ziba zuje ubuziranenge ku buryo izibonetse zinashimwa n'abanyamahanga nk'uko umukuru w'igihugu yabitangaje ko hashize imyaka 20 yabibwiwe yakigejejweho anakigarukaho ku itariki 30/2022 ubwo hari habaye ihuriro ry'umuryango RPF Inkotanyi anasaba bo bireba barimo RDB ndetse na Minisiteri y'ubucuruzi n'inganda kubyihutisha iki kibazo kigashakirwa umuti twananijwe n'iki ku Rwanda rwakora inkweto impu turazifite kuko dufite inka baza kumbwira ko ngo mu Rwanda kandi twari tutaratunga n'inka nyinshi nta n'ubwo nabanje kumva neza ibyo yavugaga ariko ambwira ko ngo basanze mu mpu zikora inkweto mu Rwanda rufite impu za mbere ngira ngo avuga ku isi rwose sinzi impamvu ntabwo urumva dufite impu dufite twananiwe gushaka bazi gukora inkweto bazi gutegura izo mpu aho kugira ngo tuzohereze hanze bagakorera inkweto hano ko bakora inganda n'ubushobozi bukora inkweto nk'ibyo ikeneye amafaranga twayashaka tukubaka inganda kereya habuze iki nyakubahwa perezida wa repubulika ni gukurikirana treatment ya hides kugira ngo dukore quality ya leather nziza ariko twarabitangiye na nida na minicom hari abantu babitangiye dushyiramo imbaraga mwarabitangiye rero imigendere yanyu mumaze imyaka 20 mwarabitangiye mubitangiye ubu bizatwara ingahe
ibyumweru n'amezi n'imyaka niki impuzira hari timeline tuzakora ibishoboka byose ngo tubyihutishe Nyuma y'umwaka umwe hatangajwe ibi Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda Ngabitsize Jean Chrysostome yatangaje ko ubu uruganda ruzafasha aba bakora ibikorerwa mu Rwanda bikomoka ku mpu nibura umwaka utaha mu Karere ka Bugesera iki kibazo kizaba cyamaze kubonerwa umuti hamaze gushyirwa uruganda ndetse n'icyanyeze impu zatunganirizwamo harimo ikibazo gitandukanye n'uko badafite aho batunganyiriza impu cyo bita tanari park tanari rero twamaze kubona hizajya ashobora kujya benshi bagatunganya impu bakaba naho bazigura mu Bugesera rero twamaze kubona ahazajya iyo park turahamya ko umwaka utaha tuzatangira kuhatunganya ni byiza ko abantu bamenya yuko ari business si kimwe no kuvuga ngo ndazindutse mu gitondo ntunganyije ibikomoka ku buhinzi bisaba ahantu hari amazi menshi kandi hari kure y'abantu kubera ko bishobora gutera ikibazo cya poroshye cyangwa se kuba cyakwanduza ikirere bisaba na tekinoloji yihariye Nibyo twamaze kubikora n'inyigo zarakozwe turahamya ko mu gihe tarambiranye abantu bose ari mahanga bazabona abantu bagura impu zikoze neza na rwa rwanda twavuga nk'igihugu rukajyaho noneho ruko rufite neza aho rukura impu zikoze neza biri muri gahunda batubwirira yuko rwose ari igihe kitarambiranye bizaboneka birahari Abakora ibikomoka ku mpu basaba ko hakwihutishwa iyi gahunda yo kubaka uru ruganda rutunganya impu mu Rwanda kuko babona impu zibahenze bitewe n'uko ziva hanze inka ziri hagati y'ijana 150 na 200 akaba arizo zibagwa mu ibagiro rigezweho rya Nyabugogo ku munsi iyi mibare ikaba ishobora kwiyongera mu gihe cy'impera z'icyumweru mu gihe mu minsi mikuru ho hashobora no kubagwa inka zigera kuri 400 Ibarushimwe Bihoyiki Kevin Christian BTN TV i Kigali Sekeve Christian ubwo ku munsi wejo hizihizwaga umunsi wa Assomption bamwe mu baturage baganiye na BTN TV batangaje ko kubona amazi y'umugisha bigorana kandi benshi ngo bagiye kibeho mu karere ka Nyaruguru ari ayo mazi bashaka reka byinshi kuri inkuru tubibaze Mahoro Samson Abagana ikibeho ku butaka butagatifu bavuga ko ngo kimwe mu bibafasha iyo baje gusengera ikibeho ari amazi y'umugisha aboneka ku isoko iri bugufi y'ingoro ya Bikira Maria abakristo bakavuga ko ngo muye bitandukanye aya mazi yagiye abakiza indwara zitandukanye ndetse akabafasha no kugira ubuzima bwiza abakristo basaga 70,000 baturutse hirya no hino ku isi bahuriye ikibeho ku butaka butagatifu mu kwizihiza umunsi mukuru ijyanwa rya Bikira Maria bamwe mu bakristo baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo iyo bageze hano ikibeho babaje kwatura bimwe mu bibazo byinshi baba bafite cyane cyane n'ikibazo cy'uburwayi n'amazi y'umugisha hano nuko yakoze ibikomeye kwa damu batatu batatu cyangwa bane ayo na jani n'umuntu atuka mu rugo kuko abari mu rugendo rutagatifu nyobokamana kuba buri mwaka kurero no kuzana amaguru no gutuka mu rugo mu gitondo cya kare kagera hano nimugoroba aya mazi nyine urana ko bigoye kuyabona nago umuntu apfa kuyabona bisanzwe ivumba hajye udisi gurwaye yenda nk'inzu nk'umunanirwe cyangwa urwaye n'indi ndwara igakira hariya n'abandi baba bavuga ati ribumba rirakiza vunitse ahantu gusigaho birakira nta kundi nyine nabigenza nabonye hari ahandi barimo hari haruguru nyine ndihifashisha yo ngaya apfa kuba ahawe umugisha aya mazi mu buzima busanzwe agira akamaro kuko jyewe n'ubusanzwe iyo nyavomye iyo ngeze imuhira abana banjye ntabwo bongera kunywa yandi hari agahari gatoya akaba akambwira ngo mama ngo ndashaka amazi ngo kandi urampa ku mazi y'umugisha urugero iyo urwaye amazi nyine ukayanywa wumva worohewe mu nzira ya rozari abakristo banyuramo bagiye gushaka aya mazi matagatifu ku isoko iri hafi y'iyi ngoro ni inzira bigaragara ko yaba ifite ibirometero bigera kuri 200 abakristo hafi ya bose baba baje bitwaje icyo batwaramo aya mazi matagatifu ibituma ngo hari na bamwe batabatayabonye kwera umubyigano w'abantu benshi baba baje gushaka aya mazi matagatifu nubwo abakristo baba baje gushakisha aya mazi matagatifu ndetse n'iribumba riboneka muri iki gishanga byose biri hafi y'iyi ngoro ya Bikira Maria abakristo gatulika bimeze
yemeza ko ibi byose babihawe n'umubyeyi Bikira Maria w'Ikibeho. Urujya n'uruza rw'abantu batandukanye, abanyarwanda ndetse n'abaturutse mu bihugu bya Afurika, Amerika n'Uburayi, no baje kwizihiza uyu munsi mukuru wa Asomusiyo cyangwa se ijyanwa mu ijuru rya Bikira Maria. Yego, naturutse Bugande kugira ngo ndusheho kumenya Kibeho na Bikira Maria. Kindi ngomba gufata amazi, amazi n'amazi y'umugisha. Natwe nk'abizera b'Abanyagatulika twizera ko amazi uyafashe ukayashyira mu rugo waba urwaye cyangwa se ufite ubundi bubabare, icyo ari cyo cyose waba ufite amazi akakuvura. Padri Francisco Harerimana uyobora ingoro ya Kibeho araduha amateka mato y'isoko y'amazi y'umugisha abakristo benshi baje gushaka kuko ngo abakiza indwara zitandukanye. Bikira Mariya ubwe yatangiye asaba bari abana babonekerwaga amazi, yamubonekera akamubwira ati zana n'amazi akayaha umugisha ati ngavomera indabo zanjye. Noneho nyuma abana baza gusaba amazi bahereye yuko naho Bikira Mariya hari aho Bikira Mariya yagiye atanga amazi, birumvikana wenda ubwo bari bamaze kubimenya nabo basaba amazi. Bikira Mariya ntabwo yahise abasubiza ariko yabahaye n'ikimenyetso cy'uko yifuza ko indabo ze zavomerwa, kuko icyo gihe ababwira ati reka mbahe amazi maze murebe ukuntu nanjye mvomera indabo zanjye. Koko rero hano haguye imvura idasanzwe, abari bashinzwe kubicukumbura barabibonye. Umurongo ari munini cyane ku bakristo gatulika bari bitwaje utujerekani baje gushakisha amazi y'umugisha. Isoko y'amazi matagatifu yaje kwizana hafi y'ingoro y'umubyeyi Bikira Mariya w'Ikibeho. Ibituma ngo amazi abakristo gatulika ndetse n'abandi batandukanye bakunze kuyatwara kuko ngo abakize indwara zitandukanye. Iyi ni BTN TV. Nje ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi ku butaka butagatifu Ikibeho, ndi mu karere ka Nyaruguru, ndi mu ntara y'Amajyepfo. Amakuru twabateguye kati yakomeze mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge hano mu mujyi wa Kigali, aho umubyeyi asaba ubuyobozi bw'umurenge wa Muhima ndetse n'inama nkuru y'igihugu y'abana kumufasha ni mu kibazo cy'uburwayi bw'umwana we afite ngo kukaba bwararenze ubushobozi bwe. Byinshi kuri iyi nkuru na Janvier Kamanzi Semigabo. Nyina w'umuntu Mari Grace, umubyeyi w'umwana ufite imyaka 4 n'igice utuye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge, avuga ko umwana we nubwo agejeje imyaka 4 n'igice ariko atarabasha kuba yagenda bitewe n'uburwayi yagize kuva yavuka, ariko ngo habonetse ubuvuzi busumbije ku bushobozi yari afite yabasha gukira nk'uko abivuga. Ikibazo afite ni cy'ubumuga bw'umugongo n'amaguru, igice cy'igihe hepfo cyose ntabwo cyumva cyabaye paralize, bisabasha kuba yavuga yanamenya n'umuntu bavugana, ubwenge bwarabufite ariko amaguru ntagenda no kwica ntabwo yica neza kuko bamubaza umugongo. Icyo kibazo rero kivukanye avukanye isuku yo kuzida, abavuzi baba babizwenda ipeta rimwe yavuze bamubaga umugongo, urugongo rw'umugongo, ariko haje no kuziramo ikibazo cy'amazi mu mutwe bamushyiramo vipishente akivuka zihashika. Nyuma y'igihe ko agenda akura agenda nyine mbona ari umwana nk'abandi, ariko igice cyo hepfo cyose kiri paralize atabasha kuba yahumva, atabasha kuba yakwicara neza, atabasha no kuba yagenda, mbese bari ahantu hamwe. Ingaruka zo ni nyinshi, ko iyo agiye nko kunyara ntabwo abyumva, ni umuntu winyarira, kwituma ntabwo yabasha kubyumva, kumva ni uguhora yambaye pampa, no mu bantu ntabwo wamujyana mu rugo ngo yizeye ko ataza kwinyara cyangwa yinyarire, kumva ni ingaruka nyinshi cyane. Ari ejo hazaza he no kuruta ateye inkeke, kuko kumva ni umuntu wese ushobora kuzabasha kugira icyo yimarira mu gihe cye kizaza. Icyifuzo cyanjye nifuzaga ko nabona ubufasha, umwana akabona ubuvuzi, kuko abonye ubuvuzi aracyari mutoya, agakurikiranwa neza yabasha kugira icyo azimarira ejo hazaza, akazabamo n'umuntu ukomeye byibura akazabasha no kwiga, kuko mu mutwe we ni hazima. Akomeza avuga ko hakenewe amafaranga arenze ubushobozi bwe, nyuma yaho we yagerageje none amafaranga akaba amaze kumushyiraho. Yego, ubuvuzi burahari, Gatagara baravura, abana nk'aba ngaba niko bambwiye, ubwo nabegeraga barambwiye ngo nzamujyane Gatagara ubuvuzi azabubona byibura abasha kuzakura neza, bamukosorera amaguru igice cyo hasi wenda byibura niyo atabasha kumva ariko kibashe gukomera ntikizihinahine,
ngo abavuzi barahari bamufashe ate na amafaranga kuko byose ni amafaranga ntabwo bamugurira ku buntu ibyo byose ni amafaranga mu by'ukuri kuko bana namwe ngo azakenera akagare kandi akagare karahenze nta bushobozi mfite bw'akagare n'ubwo buvuzi kujya kumujyana mu wafiziyo kugira gute Mu cyifuzo cye asaba abagira neza kumufasha uko bashobozwa banyuza inkunga yabo ku murongo wa telefone ye ngendanwa. Jean-Vie Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Arakoze Jean-Vie Kamanzi Semigabo. Reka twerekeze mu ntara y'Iburengerazuba aho bamwe mu baturage batuye mu karere ka Rubavu bavuga ko bahangayikishwe n'ikibazo cy'umutekano muke bari guterwa n'abiyise abuzukuru ba shitani bagasaba ko mu gihe abafashwe ngo bajye bahabwa ibihano bihanukiriye. Byinshi kuri iyi nkuru na Ndahiro Valence Papi. Mu bihe bitandukanye abaturage batuye mu karere ka Rubavu ntibahwemye kugaragaza ikibazo cy'umutekano muke guterwa n'itsinda ryiyise abuzukuru ba shitani bagasaba ko ngo iki kibazo cyakagombye guhagurukirwa n'inzego z'umutekano ngo ariko kugeza na n'uyu munsi wa none ni ikibazo cyaburiwe umuti n'urukingo ngo kubera yuko abaturage nta wubasha kugoheka ubure la patagera ko revache et tout le monde ngo twewe ngo harabarazaga inga mu nzu kubera iki Kagame yaguherezaga iringa y'ibihumbi 500 ngenda mugabo mfite none ngiye sinayiraza no kukaguraho ndyamye ibisamba ahubwo icyo mwadufashaho icyo bafasha ibinyamunyu ku rugo byashize icyo bazafata bakirasire ku manywa nyaruhanga n'uwenda twaga umutekano bakirase turugariwe n'ibisamba ndakakwambura abajura baza nijoro bakaza mu gihe cy'abantu basengereye urebye muri rusange abajura byo baba batwugarisha bitewe n'abajura baba bahari ushyira agatungo hanze nta nkoko warekura muri rusange nirwo rufungiranye inkoko cyangwa se amatungo magufi nirwo ruyarinze badufashije rero bakajya wenda bahereza umujura bafasha bakamugirano gihanitse byadufasha mu buzima n'abaturage bakagira umutekano nkuko bashyiraho n'abashinzwe isuku umutekano buri kintu bashyiraho bagisimba bakakwiye gutora abantu bashinzwe kurwanya buzukuru bakaba bagiye baba mu ivene runaka yabona wenda hari uwo bashatse gusagararira bakamutesha ndakeka wambaye imyenda y'umutekano nta kintu bagutwara kuko bo banakwamburira ku ngufu udafite n'imbaraga bana guhitana bana kwica cyangwa utabazi ngo ukiza akawe wenda wiyirukire utabazi ukabishora aho birangira banagukye ibyo baba bafite n'ibyuma ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi CP John Bosco Kabera avuga ko ikibazo cy'umutwe wabiyitiriye abuzukuru ba shitani ngo iki ngiki batari baherutse kucyumva ariyo mpamvu asaba abaturage gutangira amakuru ku gihe cyangwa se bagahamagara nimero ya polisi itishyurwa bagatanga amakuru ngo ikibazo nk'iki kikaba cyashyirwaho iherezo tuvuge kuri icyo kibazo kugira ngo n'abantu bacyumve twakigarutse inshuro nyinshi ngira neza ko twabibwiye abaturage tukabibwira abashobora kubabyitirira ko nta tsinda rizwi ryitwa abuzukuru ba shitani kuri iyi si mu Rwanda nako mu Rwanda gusa reka tuye ko kuri iyi si wenda ubwo singizi ariko mu Rwanda ariko noneho uri bw'umwihariko hari Rubavu ababyitirira rero bagakora amakosa cyangwa bagakora ibyaha bamenye ko baba bakoranye n'ibyaha kandi bikabagaruka ibyo kwita abuzukuru ba shitani rero abo baturage bamenye yuko ari ibintu ngira ngo wenda abantu cyangwa se umuntu w'umujura ashaka kubakangisha ariko nta tsinda rizwi gutyo rizwi ku buryo budasubirwaho twagiye dukomeza kubikurikirana twagiye dufata nyine abo bantu bahunganye umutekano twagiye dufata abo bajura ariko usanga mu by'ukuri ahubwo sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda ariko mu cyongereza babyita misi cyangwa se ngira mu gifaransa byita miti sinzi uko bivuga ariko ni ibintu rwose bidahari icyo ni kimwe icya kabiri turagira ngo tubwire abaturage batanga amakuru wari bivuze neza uti umujyi wa Kigali bigeze kuba birashogora niko bimeze nyine twavuze ko iyo abakoze icyaha cyangwa habaye ubujura abaturage bakaduhera amakuru ku gihe nta muntu wakoze icyo cyaha cyangwa wibye ushobora kuducika rwose ibyo rero mujye mubabwira ahubwo muhite mutanga telefoni zaba ari izacu cyangwa se ari iza polisi ikorera mu ntara no ku turere
no mu mirenge itandukanye cyangwa se na telefone tuzi n'ubundi batabarizaho 112 duhita dukurikirana amakuru mu maguru mashya. Tubamara impungenge abo baturage, tubamara ubwo batubwira yuko ntibatanga amakuru byihuse, asigaye umuntu wese wahungabanyije umutekano birimo n'abo bajura cyangwa se n'abo bajura bashikuza abantu, hanyuma polisi imukurikire iba yamufata umushyikirize ubutabera. Ku ruhande rw'abaturage nabo ubwabo bavuga ko iki kibazo cy'abuzukuru ba shitani batahwemye kukigaragaza, ngo ahubwo umwanzuro babona wafatwa ari uko bakagombye kurasa ibi bisambo cyangwa se banafatwa bagafungwa ngo ntibahite barekurwa nka kimwe mu byatanga umuti urambye ku kibazo cy'umutekano muke uterwa n'ababuzukuru ba shitani. BTN TV mu karere ka Rubavu, Ndindahiro Valensi Papi. Arakoze Ndahiro Valensi Papi. Tukiri muri aka karere ka Rubavu, hari bamwe mu baturage bari gutabariza abagabo ngo bari gukubitwa n'abagore bishakiye. Ikibabaje ngo bajya kurega ahubwo bakongera bakabakubita, bababwira ko nta mugore uhohotera umugabo. Byinshi kuri iyi nkuru na Tuyishime Jacques. Ni bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abagabo bari gukubitwa n'abagore bishakiye, bakavuga ko ngo ikibashyingura ari uko iyo bageze imbere y'inzego z'ubuyobozi zirengagiza ngo ihohoterwa bakorewe. Tugiye dukubitwa n'abagore ndakundi, twasabye umutekano baranga baha n'abo bagore bari kwirirwa mu kabare baranze ndakundi, rero twemeye gupfa ni urupfu rwo Perezida Atanase, twe turi kurengana. Ndi kubona abagabo b'iki gihe bararenganye. Abagore mbese bari kuyitwara ku bagabo nabi. Ni iki ushinge uvuga ko abagabo barenganye? Ni uko nje ndabibona. Ndabibona umugore akagenda akaja kunywa agataha saa tanu za nijoro cyangwa saa yine, umugabo yamubaza ati si kutashe bwije ati ndumbyira ubusa. Ati ntabwo uri umugabo, abagabo ndibabuze. Urumva reka abagabo b'iki gihe rwose nje ndi kubona barenganye cyane. Baratwisha urupfu turi kubora. Ubwo bageraho bakaduca amandi twebagabo ngo twishe umutekano, umubaje ati uvuye he, ukoraga ibiki, ibyo ukora ko nakubonye uri mu kabara kanaka, ibyo rero wagera mu rugo ukabizira ngo reka bakwice. Noneho niba umubajije ngo yagihe yasakuza ushinzwe umutekano mu mudugudu akaza kugufata agahita kujyana kuri polisi, yakugeza kuri polisi bagahita bagufunga ukanakubitwa. Niyo mpamvu rero abagabo twaguye ng'ibere. Bakomeza bavuga ko impamvu bari gukubitwa n'abagore ngo ari kuba ari kubaca inyuma ngo bagera mu rugo bagatangira gushaka urwiyenzo, ngo ari nako bari kubita amazina bambura ubumuntu ngo bagashengurwa no kujya kubarega, ngo ahubwo bagakubitwa babwirwa ko nta mugore uhohotera umugabo. Yava mu bandi bagabo yagera mu bagabo bumaziki wa musegawe akinga agatumbuka karariyo ngiyo wakoma rero ngizi ngo ni ubuyobozi bagutwara muri mabuso wamara mu cyumweru kaza none wajyamye tutazongera gukoma. Baramukubita ahubwo bakamufunga. Bakamufunga ubwo ngatwe rero tukagenda tukasobanura uyu mugabo ararengana, umugore aragenda agataha nijoro, yataha nijoro ugasanga umugabo yamubaza ngo uvuye ngo ceceka wa mugabo. Urumva rero ko abagabo bararenganye rwose, abagore bameze nabi cyane. Tanga kwitimbwa kwitingegera rimwe na rimwe ugasanga nyine tuyigire mu bandi bagabo bavuga wajya no kumushaka bakanagukubitirayo tugataha uziriye bikarangira da. Nanone bakomeza bavuga ko uyu mugabo afunzwe, umugore asigara mu mitungo bashakanye ngo ari kuyisangira n'abamufashije kumufungisha. Iyo amaze gufungwa wa mugore ahita akaba bya bindi by'umugabo atunze akajya abisangira nabo bayobozi b'imidugudu mu kabare, akaba iyo nyungu yabo bafite icyo gihembo cyabo. Bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi ngo ko zajya zirengagiza amarira y'abagore, ngo ahubwo bagacukumbura bashaka kuri mu makosa, ngo kuko icyo abagore babatsindisha ari amarira, kuko barira bakagira ngo bari mu kuri. Arariraga noneho umwana abamufashe mu ndoki yatabaza wakoma ngo igipingo, none akarira cyane kuva ngo bakujyane imyenda agashwanyagura nabizi bafata n'ubwembe bakikeba kugira ngo bamanute urasobanura kujana. Polisi niyo dusaba ntiyumve amarira y'abagore, kandi mudugudu nawe arengera abo bagore kuko iyo bavuye mu kirombe baramusengerera bakumvikana. Niyo ibyo abagore bamubwiye mudugudu akabyandika bagera kuri polisi, polisi nawe ikabyemera, umugabo agakubitwa azize akarengane kandi ari mu rugo. Naho umuntu twararenganye nk'uyu murenge wa Nyakiriba wagira ngo ndabayobozi barimo niba bahaba batahaba abagore bagiye kutwica urupfu rubi
BTN TV yifuje kumenyesha ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu uvuga kuri iki kibazo ndetse n'icyo buteganya kugikoraho, maze ku murongo wa telefone Nzaburima Deogratias umuyobozi w'agateganyo w'aka karere ntiyabasha kuboneka. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Dukomeje n'andi makuru twabateguriye. Hari umuturage witwa Ntakirutimana Esperance utuye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge watsindiye televiziyo mu bwoko bwa flat binyuze muri tombora yazanywe na Upa Business Network. Jeremy Iradukunda arakomeza. Ni nyuma y'igihe gito atangiye kugerageza uburyo bwa tombora bwazanywe na Upa Business Network kuba watombora televiziyo ku mafaranga 500 gusa. Uyu muturage witwa Ntakirutimana Esperance utuye mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge kuri ubu ngubu ku nshuro ya 8 niwe wabashije kwegukana iyi televiziyo iri mu bwoko bwa flat. Ibyishimo byinshi agaragaza uko yakiriye iyi televiziyo yatomboye ndetse n'ikigiye kumufasha muri rusange. Ijya kumfasha byinshi ko hari amakuru menshi tuba dukeneye kumenya, hari n'ibiganiro byinshi tuba dukeneye kumenya. Bo nsanzwe ndeba amakuru byaciye kuri televiziyo bari kwamamaza, hari imibare rero bacishijeho bagomba kutubwira ko ariyo tugomba gukanda, turangije rero turayikanda birangira ntomboye. Barampamagaye, bamaze kumpamagara bambaza aho ndi, ndahababwira barangije barambwira ngo natomboye. Narishimye cyane kuko ntabwo ishobora nari nkinyatekereza ko natsinda cyangwa nayitombora. Uwimuhe Makireteta agaruka ku nzira bacamo kugira ngo umuntu abe yatombora iyi televiziyo ndetse n'icyo bigiye kumarira abaturarwanda muri rusange. Gutombora televiziyo nta kindi bisaba uretse gufata telefone yawe ukanda akanyenyeri ijana na mirongo inani na kabiri akanyenyeri umunani akanyenyeri rimwe akanyenyeri mirongo ine gatanu gatandatu icyenda karindwi akanyenyeri magana atanu urwego ubundi ugakurikiza amabwiriza. Uko ukina kenshi, uko ukinnye rimwe, uba ugiye mu mubare w'abanyamahirwe bashobora gutombora iyo televiziyo. Ubwo rero icyo usabwa ni ugukina amahirwe yawe yazaza, bakaguhamagara ukazaza hano bakaguhereza televiziyo. Nitwe tuguhamagara ariko binyuze kuri BTN TV mu kiganiro babahamagaramo niho binyuze. Tombora twayishyizeho kugira ngo buri muturage wese ashobora kuba adafite ubushobozi bwo kuba yagura televiziyo ariko akagira ubushobozi bwa ya 500 akina ubundi akaba yayitombora. Ubwo rero ni mu rwego rwo kugira ngo na muturage udashoboye kuba yagura televiziyo bimufashe ayitunge kandi mu buryo bumworoheye. Si iki gikorwa gusa Upa yabazaniye, dore ko yanabazaniye uburyo bwo kugura televiziyo ukagenda uyishyura make make mu rwego rwo korohereza abaturarwanda kugira televiziyo mu ngo zabo. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Tuvuye hano mu mujyi wa Kigali, reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba. Hari umuturage twa turatsinze Donati wari uri mu kigero cy'imyaka 63 y'amavuko, wari usanzwe atuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama, wasanzwe yapfuye. Iruhande rwe hari ibinini by'imbeba bigakekwa ko ari byo yiyahuje. Byinshi kuri iyi nkuru n'umuyange Jean Baptiste. Ufite amakenga yuko hari ibindi yari yahishe yashobora kuba yariye nijoro umuryango utari kumwe nawe. Yiyahuye, nta muntu wanamwishe, ariko yiyahuye ku giti cye. Ntabwo twabimushimira. Nuko tutakivugana nawe ntabwo twabimushimira, yafashe umwanzuro mubi. Ni inkuru y'urupfu rw'umusaza witwaga Donati wari usanzwe atuye mu murenge wa Rugarama. Bivugwa ko ngo yiyambuye ubuzima akoresheje ibinini by'imbeba, ariko ngo uyu mugambi akaba yarasanzwe yarawugambiriye, dore ko ngo ibya mbere yabinyweye bakamufasha kubiruka, ariko ngo ahatoreye agatege akongera agafata ibindi, ari nabyo byaje kumuhuhura, kuko uyu mugore we babanaga mu nzu abisobanura. Nenewe ejo rero ku musaza cyane nagiye mu guhinga mpinguye nsanga araha, noneho arangije ubwo ngiye kubona mbona impande y'uburiri hari ibintu by'ibishashe nyine, mpamagara abantu n'abayobozi ndabireka ibintu barabijugunya. Byari bishashe bimeze ibyo bishashe nyine by'ibinini by'imbeba. Ubwo rero birangije, ubwo bigeze nimugoroba umusaza araryama, ubundi yari ikimuga naranaga n'abana nawe akaryama.
ubwo nibibigeze nijoro numva umusaza arakomerejwe se bintu bimeze bite ndaza ndebye mbona umusaza mbese ameze nk'umuntu w'umusamba ndongera ngira abaturage baraza barongera bahasanga ibindi nanisa byari hari impande yabere n'ubira cyahari ubwo abaturage baraza igiye bahageze nka saa kumi abarahuhutse saa kumi n'imwe niho yapfuye ati nyamara ubuzima burananiye njyewe ndashaka kuva ku isi ati ndumva mirewe nabi ntihangane nkamwihanganisha n'imiryango yarabizi n'aba baturage kandi duturanye nabo babikubwira bamwe mu baturage twaganiriye nabo mu bitekerezo byabo bagaragazaga ko kwiyambura ubuzima ari igikorwa kigayitse ndetse bakanavuga ko atari wo muti w'ibibazo iyo wumvamo kwiheba kurenze n'agahinda kagusaze mu mutima wawe ukumva imbaraga nyinshi ziguhase kwiyambura ubuzima urabwiyambura ariko ngiye ku giti cyanjye buri muntu agira ibibazo by'umwihariko ariko ngiye ikintu cyo kwiyahura ntabwo cyambaho oya nkunda ubuzima bwanjye ndi bupfe napfa bitanturutseho ariko ikintu cyo kwiyambura ubuzima ntabwo cyambaho nabiyahurura abagaya ndabagaya pe gusa ubutwe icyo mbashimira ni uko biyahura bakanapfa nanone wiyahuye ntupfe iryo pfumwa wajya ugendana mu muco nyarwanda ntago ari ishema nanone kwiyahura rwose uba ubaye intwari ugapfa ntabwo nabikora ngo niyahure rwose mpfe niyambure ubuzima ntihaye nyine umwanzuro wo kwiyahura ntabwo ari mwiza hari igihe umuntu afata umwanzuro ahubutse bigatuma rero bitewe n'umujinya wenda bigatuma afata umwanzuro atateganyije ariko ngewe ntabwo nakwiyahura ahubwo nashakije uburyo ki nashaka ubundi buryo ariko ntabwo nakwiyahura navuze ngo aho kwiyahura nasara nasara wenda ibintu ari utaguma kwiyahura ukiyambura ubuzima bitwa n'uko wasaruka ukiruka ku gasozi hari igihe wazagera ukavuzwa ugakira umuyobozi uyobora uyu mudugudu nk'umwe mu bari batabaye yadutangarije ko batunguwe no kumva ngo uyu musaza ariyahuye dore ko ngo nta kibazo na kimwe bari bamuziho gishobora kuba imbarutso yo kwiyambura ubuzima amazina yanjye Ndagijimana Jean Bosco nkabanyobora umudugudu w'Agakiri uherereye mu kagari ka Kanyange umurenge wa Rugarama ariko mu by'ukuri bari babanye neza urabona ntabwo wayobora umudugudu ngo uyoberwe amakuru nk'umuyobozi uwuyobora no ku ngo mfite kuri profiling zibana no mu makimbirane ntabwo urugo rurimo ahubwo nkanjye nk'ubuyobozi bw'umudugudu biradutunguye ikintu kigiye gukurikiraho n'umuturage urabona bagiye kumutwara kwa muganga ariko mu kujyana kwa muganga urabona umuntu ufite inga ebyiri uyu muntu aba akomeye hagomba kubaho solusiyo cyangwa se umwanzuro wo kugira ngo babanze bice bombi bafate bakore igikwiye ubwo baduhe umwanzuro ko ino miryango igiye kuza bagashaka amafaranga bagaterateranya bagashaka ku umuntu yajya kwa muganga bakareba icyamwisha mu gihe kitarenze umwaka umwe uyu musaza abaye uwa gatatu wiyahuye muri aka kagari abaturage bahatuye bakaba bakomeje kwibaza icyaba kibitera bikabayobera Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo dukomeje n'andi makuru twabateguriye hari umuturage witwa Melanie utuye mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza usaba ubuvugizi ni nyuma y'aho yubakiwe inzu nk'umuntu utishoboye wacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu mwaka w'1994 none iyi nzu ikaba yarasenyutse yabigeza ku buyobozi ntibugire icyo bumufasha Fulgence Mubashankwaya nkuru ku buryo burambuye ni umuturage witwa Mukasonga Melania utuye mu mudugudu wa Busindu akagari ka Cyabajwa mu murenge wa Kabarondo usaba ubuvugizi nyuma y'uko inzu yubakiwe mu batishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 isenyutse kubera gusaza yabigeza ku buyobozi bubishinzwe ntibagire icyo bakora aha yarasaba kurenganurwa nawe agahabwa icumbi dore ko bubakiwe aya mazu mu mwaka w'1995 bose bahawe icumbi akaba ari usigaye aho ahera asaba ubuvugizi kuko afite impungenge kizamugwaho urumva bavuye Tanzania nibwo baje umuyobozi wari uhari tugasimbagura nibwo yababwiye ati mwashenye ziriya nzu nimuterateranye amafaranga mwubake ziriya nzu muzisubize urumva mwubake yamara kuko hepfo mwubaka n'iyanjye bayisiga bayirobetse gutyo bayirobetse ni igihe wayihishiriyeho ubwawe mbere ubwo yaraguye ndayigarura nyiteraho aka gatebe mvuga ngo barampa nkarya iyi nzu yarandihije cyane kugeza saa yose
ubuyobozi nk'ubwo ngubwo nyine neze ko bayubakiye rimwe bambe bari buyubakiye rimwe ni muramu wanjye bayubakiye rimwe na bari kuyubaka ni ya muramu wanjye barambwira ngo igihe cyanjye nikigera nacyo ngo bazaza bayubake urumva ndategereza nta gihe ntabibabwira nta gihe ntabirekarama rwose nubwo naguye nagiye cyakora gitifu w'umurenge ntabwo abizi kuko naragiye nsanga nawe ntawe uhari ubwo nkomeje njya kuwo kagari akagari araza arayireba ayirebye kugeza naho mu mwanya kugira ngo nanyubakire icyo gihe inama ya farg iraba abwira abanyakibajwa twari duteranye twese n'abarundu n'abakinzovu njye sinari naje none arangije aragenda abwira abacyabajwa ngo nibahagarare ngo bahame hano ngo agire icyo ababwira ansereza yamvuga ngo ndara mu kabari ngo nywa amasaha 24 kuri 24 mva muvane uva aha ngaho baririje kuko hari akabari njyamo nirwa nicaye ngaburira udutungo twanjye si kubitoteza sabwo cyane hari itotezwa ribi cyane uza ko nakubakirwa nanjye nkabona ubusaziro bwanjye bwaho ubu nasohoka nasohotse muri runono niko yambwiye ntabwo akarindwi rero bashyiraho inzu za kinzovu n'iy'irundu ziba eshatu ngo zari zisohotse ari eshatu ngo nirirwa mu kabari yambonye he imana yanjye aka gakoni n'igihe bakayubakiye ku mafaranga ntubakisha amafaranga 40,000 uriya musaza n'igihe wicukuriye umudugudu atanga imisarane agenda ayiha abagabo bifashije umusarane wawe nyine nigurira ibati n'imisumari ngo baje kumpa umuganda dore akatwikike bashyizeho icyo gihe cy'9 kugera ngo baje gufasha abacikacumi aka gakike ni umuje kwendi nabatse amabati muri nyuma none se umusarane ko nawujuje nababwiye ko ubundi umusarane wanjye wuzuye agiye buri sakaro ribura kunahomye ni intumwa ya nyuma none ngo muje kumfasha nimushyire ako kabati kanjye mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muturage atafashijwe ngo akurwe muri iyi nzu yashaje ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kabarondo Kagabo Jean Paul yavuze ko iki kibazo akizi yemeza ko bamaze kumushyira ku rutonde rw'abazafashwa amusaba gutegereza yihanganye kuko nawe biri vuba urakoze cyane kenshi ndayizi muri uwo mukecuru inzu yari ishaje mu minsi ishize ndetse yenda no kugwa igice kimwe tukivanaho turagisana ariko umukecuru akaba yifuza yuko yazana n'ubakirwa muri gahunda ya farije bajya ni mu bumwe sori ngo mbere yari farije ngo ni mu bumwe tumushyira ku rutonde ngira ngo ubwo bushize bazaga mu kureba imibereho yacitse ku icumu baje bareba niyo nzu turagezayo dukora verifikasiyo kuko twari tunamuzi twaramusaniye rero tumushyira ku rutonde rw'abantu bazasanirwa uyu munsi umurenge wacu uyu mwaka bazubakira abantu batatu ariko bagenda bakora ku rutonde bitewe n'ubushobozi bw'igihugu kiba gifite ngo rero mbumva yaba yihanganye kuko ari ku rutonde wenda nawe igihe kirimo kizageraho bamwubakire ntabwo navuga ngo nabanza nkareba ngo ari ku rutonde ageze ni hehe kubera ko n'abandi nawe ubona usa nk'aba bababaje ari gushaka gusanga ndebye neza ku rutonde kuko nabanze ko ngo ku rutonde rwa kangahe ariko hari icyizere n'uko azubakira ko urumva umuntu ajya gusanira n'uko inzu ye nawe yari ishaje usibye iki kibazo cy'umuturage Mukasonga muri mudugudu wa Bisindu mu kagari ka Cyabajwa hakaba hari ikibazo cy'imiyoboro itaboneye y'umuyobozi w'umudugudu aho akandamiza abaturage mu gihe bamugannye bamusaba serivisi Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Kabarondo mu karere ka Kayonza ho mu ntara y'Iburasirazuba hari umubyeyi witwa Uwimana utuye mu murenge wa Musange wo mu karere ka Nyamagabe utabaza ni nyuma y'aho amafaranga y'ingoboka ngo yari agenewe muri gahunda ya VUP arimanganyijwe byinshi kuri iyi nkuru na Remi Ngabonziza ikibazo cyanjye bambwira yuko kizakemurwa na perezida ngo ariwe nzajya njya kureba aho iyo mbaregeye byose bambwira ko perezida ari buzabikemura wavuye Nyamagabe gihe ki navuye ejo saa 12 n'igice waraye he naraye hano ubu ahamagaze ni naho naraye hano hasi niho naraye
Ni Mukamana Tamari uturutse mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Musange ukomeje gutabaza nyuma yaho amafaranga y'ingoboka yagombaga guhabwa n'ubuyobozi yaje kuribwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Musange nk'uko asobanura uko byagenze kugira ngo amafaranga ashobore kuba yaribwa. Ikibazo mfite ni inkunga y'ingoboka nahawe muri gahunda ya VUP hajya nsinya abo muri sako bakambwira ngo barajya kuyagura ibiryo by'ingurube ngo badushingiye koperative. Koperative birangira baterekanamo izina ryanjye. Barega mbabwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti yanjye kuko bahakanye ko nta zina ryanjye ririmo kuko nasinyaga bakayakuraho bakambeshya gutyo ko bagiye kurigura ibyo biryo by'ingurube. Kuri ubwo buryo umurongo byahawe nagiye muri perezidanse bababwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti. Bababwira inshuro zaba eshatu ariko ntibayahashubije ahubwo iyo bagiyeyo nka Gitifu Murenge aragenda akababwira ngo dore nabaye umusenyateri wa koperative. Kuri ubu ngubu nari nagarutse kureba perezida noneho kubera ko nzi ko iyo mpageze bambwira ngo ninitahire ndavuga ntihave njye kureba umunyamakuru noneho banangira amakuru. Akomeza asobanura iby'iki kibazo cye ndetse agasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugira ngo n'ubuzima bubi arimo kuri ubu ngubu ashobore kuba yabukurwamo. Kuri ubu ndasaba ubuvugizi yuko baza nabo bakirebera bakareba uko abaturage twakandamijwe bakarengane ndi gukorerwa gashingiye yuko ndega abayobozi bo batanyemurira ikibazo. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange maze adutangariza ko ibiri kuvugwa na Tamari atari ko bimeze ndetse n'aya mafaranga yayahawe. Kumufasha ni ukureba ko ibyo avuga ari ukuri kandi twarabikurikiranye ko dusanga iyo nkunga yarayihawe yaciye kuri konti nta bindi nkunga bavuga byinshi kuko indi yaciye kuri konti yagiye muri banki yerekana itariki ya konti yatanga amafaranga yagendaga anyuraho abikura. Nibwo twahise tuvugana n'umuvunyi mukuru kuri iki kibazo Honorable Nirere Mandarine maze agaragaza yuko iki kibazo cya Tamari kigiye kuba cyakurikiranwa kugira ngo ashobore kuba yarenganurwa. Umuyobozi wuriye by'umuturage arakurikiranwa iba ari icyaha gihanwa n'amategeko. Icya mbere ni uko umuturage aba agomba gusubizwa ibyo yagomba guhabwa. Ikindi cya kabiri ni uko umuyobozi wakoze ibyaha agomba kubikurikiranwaho. Niba nk'uko icyo kibazo urugaragaro cya VUP ya Nyamagabe niba uko amafaranga yarasohotse umuturage agomba kuyahabwa. Niba ari amafaranga agomba guhabwa niba ari iki gihe umuturage agomba kuyahabwa ubwo umuntu rwabikurikirana twabikurikirana tukabaza kuko niba amafaranga yarasohotse umuturage yari ku rutonde akaba amafaranga yarasohotse yagombye kuyasubizwa ariko n'umuntu wayanyereje niba yari kugenza agakurikiranwa agahanwa. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru niko umuvunyi mukuru yari amaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe maze umuyobozi w'aka karere ka Nyamagabe amwemerera yuko kuko Tamari atigeze afata aya mafaranga ngo ahubwo amafaranga yasohotse maze akaza kwishyurirwa ubwisungane mu kwivuza bwa bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Musange. Ukaba wakibaza icyatumaga uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange abeshya itangazamakuru ko Tamari yafashe aya mafaranga kandi atarigeze ayafata bikakuyobera. Yakiriye ko ngenda nkategereza umuvunyi akazaza akayamesha akazaza kareba ko naba narayashyikiriye koko. Ufite icyizere ino ntugize icyizere? Ngize icyizere. Ubundi ni iki cyatumaga wirengagizwa nkana ubwirwa ko wayahawe kandi utarayahawe? Impamvu byatumaga banyirengagiza ni uko wari ubuyobozi buyafite n'ubundi ubuyobozi bwa Musange nibwo bwadushingiye koperative. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyamagabe mu majyepfo y'u Rwanda. Aho urubyiruko rwo murenge wa Karago mu karere ka Nyabihu rwo ruravuga ko ruri mu bwigunge ko ngo ikibuga cyabafashaga kwidagadura cyangijwe n'isuri ubuyobozi ntibwacyitaho. Mu gihe kandi ubuyobozi bw'uyu murenge wa Karago butangaza ko ikibazo bukizi ariko kandi bugiye kugikemura. Inkuru irambuye na Gaston Irembere. Iyo uganiriye n'urubyiruko rwo muri uyu murenge wa Karago w'akarere ka Nyabihu ruvuga ko ruri mu bwigunge bukomeye ku bijyanye n'imikino ndetse n'imyidagaduro kubera ko ikibuga bakiniragaho cyangijwe n'isuri maze ubuyobozi ntibwacyitaho bikaba byaratumye basigara inyuma ku bijyanye n'imikino ndetse n'imyidagaduro. Urebye ku bijyanye n'imyidagaduro njye mbona nta kintu na kimwe kijyanye n'imyidagaduro dufite ahangaha. Ubuyobozi ntabwo bushyiramo imbaraga, ari ubushyiramo imbaraga nawe uko ukireba bagaciye wenda n'imiyoboro wenda amazi akanyura ku ruhande ariko bikagaragara byibura ko hari n'icyo bakoze nta kintu na kimwe mbona mbese baba bashabukiye gukoraho nakubibabwira bikarangira gusa. Ikibuga cyacu cyahuye n'ikibazo kuva na kera namenye ubwenge hano ariho bakinira umupira
nabitoza kuwukina ariho bawukinira bijanye no kwidagadura ubwingungwe turimo ni nk'ubu bijanye n'umupira w'amaguru umupira w'amaguru ntawe twakwidagadura namwe murabibona nta kibuga dufite nta kimbese urabona ko turi mu bwigunge biragaragara kubera kutagira aho bidagadurira uru rubyiruko ruravuga ko bibagiraho ingaruka nyinshi ku bijyanye n'ubusabane bigatuma bamwe bishora mu ngeso mbi kubera ko igihe cyo kwidagadura babura icyo bakora bakigira mu bindi bidafite akamaro ingaruka usanga abantu gusabana biba biri hasi cyane ko nta hantu uhurira n'abantu bayinshi wenda mungana muje n'intego wenda n'urugero ariko umuntu afite nk'ikibuga mukaba mufite nk'iyo ekipe mukina as team ni ukumenyana no kugirana inama binariyongera kuko mpamvu mufite aho muhurira ubwo tujya tujya mu wundi murenge urumva binarababaje umurenge ukabura ikibuga twajya gukinira kagame ka ku murenge w'abandi hari igihe nk'umwana wenda abura ahantu aje gukinira si byo yabura aho aje gukinira akabahuye n'umuntu akamubwira ati se ko nta mikino zikibaho twakwigendera tukareba hano ibintu twihisha tukareba ibindi dukina mu ibanga igihe byo mu ibanga ngo ni nk'ibiki bakina nyine ibyo bakina bashobora kujya mu busambanyi si byo kandi ikibuga gihari umuntu muzima yamubwira tutuje gukina umupira cyangwa wenda dukine na basket buriya imikino zose ni nziza bakina ibintu byiza ariko bigaragara bazi ko mbese dufite ahantu twakinira nk'urubyiruko icyifuzo cy'uru rubyiruko rurasaba ko iki kibuga cyabafashaga kwidagadura cyatunganywa bakajya babona aho bakinira hafi yabo dore ko ngo rimwe na rimwe bibasaba kujya kwidagadurira mu yindi mirenge ya kure bagakora ingendo ndende icyo nasaba ni uko ntatuvuganira wenda ntibarimo n'iminaroke ntibarimo n'imisipoti aho ariho hose byibura bagahwitura abayobozi bakajya bumva ko n'imyidagaduro ikenewe ahantu bari kujya babaho mu bwigunge gusa njyewe icyifuzo nasaba nk'abantu wenda b'abayobozi wenda namwe nk'abanyamakuru wenda simbazi ariko ndabazi kuko ubu muradusuye nifuza yuko kino kibuga mwatuvuganira bakagikora icyo dusaba mbese ubushobozi buramutse bubonetse bakadufasha gutunganya iki kibuga kuko kugitunganya birashoboka ahubwo ni imbaraga zabuze tubonye nk'ubwo bushobozi rero bakagira udufasha bakagikora neza urumva twava mu bwigunge natwe umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karago gasirikare Albert yavuze ko iki kibazo bakizi kandi ko bagiye kureba uko bagikemura kugira ngo urubyiruko rwo muri uyu murenge rugere ubona aho rwidagadurira n'ubundi rwose muri action plan y'uyu mwaka ibintu twavuze tuzakora ni icyo kibuga n'akahanda kagerayo cyane cyane ko dufite n'umuterankunga nk'uruganda atwemereye yuko rwose muri iyo action plan n'ibizakenerwa bazadufasha ku buryo ubu ngubu uyu mwaka ahantu nitugira amahirwe amasuri ntiyongere kuhuzura kuko umwaka washize yari yarahuzuye ariko ubu ngubu dufite icyizere yuko ariho tuzatunganya muri uyu mwaka bitewe no kutagira aho bakinira kandi kubera ko ikibuga bakoreshaga cyangijwe n'isuri uru rubyiruko ruranavuga ko ruramutse rubonye aho kwidagadurira byarufasha kuruhuka mu mutwe ndetse no gusabana hagati yabo bikabarinda kwishora mu ngeso mbi zishobora kubakururira ibyago Gasto Nirembere BTN TV aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru nshimira Iradukunda Yves wari uri ku buhanga bw'ibyuma reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguriye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.